Ukagira ibara. Oya, ntabwo babura. Ngo watsinze igitego yitwa Dumba. Ni Dumba. Yitwa ngo Bwana Dumba. Esha, umupira ni igitangaza kabisa. Crystal Palace ibintu yakoze nabyo ni ibara pe. Umupira ni igitangaza. Ikindi gitangaza kirimo ni ugushima ubutwari bwa Rayon Sport. Rutajya utakavuze. Ubutwari yakoze iki? Ubutwari bwo kwemera kuza izibiri buyibeho. Ngo ntibutware iki? Kimwe kikajyamo, bibiri bikajyamo, igakomeza igategereza. No mu gice cya kabiri kagaruka. No, yes, buriya ni ubutwari Ariko rimwe budasanzwe. bitahiye iki cya kabiri ngo. Buriya ni ubutwari. Buriya niba hari abantu b'intwari babaho, ni umuntu wirukanka marato akayirangiza. Nubwo yaba uwa Ni nyuma. umuntu niyo waza ku munsi ukurikiye ariko utigeze uva mu muhanda, Ariko uriya muntu aba ari intwari. Umuntu wiruka marato abareba bazihaye ko akayirangiza, uriya muntu nimuhura, Aba ari intwari. Ujye umenya ko ari umuntu w'intwari cyane. Undi muntu ni umureyo. Undi muntu ni Rayon. Niyo ko igira abajyanama benshi, habuze umujyanama ujya inama yo kuyisesa ikamara nk'imyaka nk'itatu idahari. Kuba oya Kazagaruka kuyisesa isi. ntibishoboka, ahubwo Irahura na Al Hilal. Kuza. Kwa kangahe? Ikora kuri icyenda na Niyo match ikurikiraho. Ifite Al Hilal. Kandi rega ari match niyo iriya match y'Amagaju niyo ya mbere yakinnye abakinnyi bayo bose bahari. 8,000. Iya izabi ari iya kabiri. Oya, yari izayitsinda, iri gutegura Amamelodi. Kubera ko bambara kimwe se? Iri gutegura Amamelodi, iri izayitsinda. Ibyo byiho Al Hilal kandi ngo arashakira ngo kumenyereza abakinnyi na Buriya n'amateka, mujye mubimenya ko amateka akomeye Rayon Sport igira yatsindaga Yego. Al Hilal. Ibyo ni Rero ni ibyo ikipe ni byiza, ishoboye. ibyo ni bizazira rero. Ibyo ntabwo yayikanga Ibyo ni rwose. byiza. Hano Rayon Sport yayitsinda ibitego biri kuri kimwe. Ibyo ni byiza. Hariya match irabera mu Mahoro. Nyamirambo. Mu Mahoro. Mu Mahoro. Aho Aho yabera hose, ariko Rayon Sport igomba kuyitsinda. Amahoro, Rayon Sport Umuntu izatsinda. hagati yasobanuye ko uko byagenze. Rayon Sport Ubutwarire yigira ni ukuza ku kibuga kuri uwa Izi ko nta gatandatu. kize gukora. Cyane kangwiza ukuri, biriya ni ubutwari budasanzwe. Buriya ni ubutwari budasanzwe kabisa. Koroshya match bigeze kuri ruriya rwego, nabirukaga kera cyane Kinira yohereza Gicumbi. Kinira. Ariko se ntiyakibonye kimwe? Ubwo nawe kubona ikipe itsinda indi mu buryo bworoshye ni yari Gicumbi itsinda Kinira. Sorwate. Kubera ko ariyo muhangana pe. Ni derby rega. Eh? Sorwate aracyabaho? Bijyanye mu rwego rwa derby. Tabaho. Aracyariho. So ubwo rero urumva ko nta weekend y'ubusa, gahunda bari nyinshi cyane. Edison, meze neza? Ndashima Imana, Sirene, ni amahoro. Meze neza. Wambaye agashati keza rwose. Neza, bakoze. Arasa neza ku wa mbere, ubona ko ari sawa cyane. Nanjye ndashima Imana, ni amahoro. Ariko hari igihe bambona nsa nabi. Hari igihe wambaye bidasamaje, kandi ni twese urya ntiwahora uberewe. Ariko hari ibibazo twari dufitanye. Oya, ntese ntabwo uri munsi wawe, hari igihe wambara nubwo wambaye gutyo nzabona nyine bisanzwe, ko ni ubwa mbere nkubonye ukambaye. Ntibisamaje. Birasamaje ubu ngubu. Si impamvu ngo wambaye neza, ariko nuyigarukana nyine nzabona bisanzwe, bidasamaje. Sha, abantu ba Barcelona ko mutangiranye icyumweru umujinya mwinshi, murandura nzuzira kandi mwatsinze. Oya, nta hantu bihuriye, muvandimwe. Wambaye neza ni muri nzamba nakubwiye ko utambaye neza nyine, wambaye bisanzwe. Ariko ni kandi mbikubwira kenshi, simbikubwira kenshi uba wambaye neza. Ya minsi nabikubwira nyine mbona utampinduriye. Okay. Ariko umeze neza. Ndashima Imana pe. Niki cyakunejeje muri weekend? Nanjye nkubaze nka Benjamin, niki Weekend? cyakunejeje? Habaye Clasico, amakipe yose aza yiyubashye, nta kipe yaje yambaye ubusa. Hace 3-2. Burya Clasico yabaye, uri umukunzi w'umupira w'amaguru, ntekereza ko nta mukino uba urutuwe, kandi n'undi binshimisha burya ntibujya kure y'imikino. Uriya mukino wa Clasico wari mwiza, wari mwiza cyane, wanshimishije. Okay. Deus, umeze ute? Meze neza. Weekend yawe yagenze neza? Bisanzwe. Iyo uvuze ko bisanzwe, biba byagenze bite? Ibiri hano yose, ku wa gatanu, ku wa gatandatu, ku cyumweru. Ni ukuvuga nta gishya? Nta gishya. Ntese amasaha yose wari uri aha? Ntabwo ari yose. Nta kintu cyakunejeje iwawe mu rugo, nta cyakunejeje hanze y'iwawe? Oya, iriya match y'inyamirambo y'i Remera. Ya Rayon na APR. Nabonyemo ibintu bidasanzwe, nabonyemo match ya ambiance. Naciye saa 4 za mu gitondo, ariko ukuntu abafana wabonaga ko bazindutse, ntabwo ari kenshi mbona match ya saa 12:30 mu masaa 7 ambiance ubona ko rwose stade iri hafi kuzura. Baburaga ibe ko byageze nko mu masaa 9 bavuga ko bageze mu 38,000 gutyo. So rero nakunze ukuntu abafana bitabiriye cyane iyi match. Ibyo mu kibuga byo ntabwo nigeze ntungurwa ni biriya, ahubwo byabaye biki. Twari hano na Benjamin tuvuga tuti na bitandatu birashoboka ukurikije uko irimo irakina. Ariko ibyo mu kibuga cyo ntabwo byantunguye cyane. Nanejejwe cyane n'ukuntu abafana bitabiriye. Okay. I Burayi nta cyakunejeje? Ntacyo. Ariko umaze gukura, iyo utakinezezwa n'ubusa uba umaze gukura, nuko. Ntabwo nkubeshye rwose, cyokora Nigeria yaranejeje. Nigeria. Nyuma y'ibyari byabaye, byavuzwe, banze imyitozo, bonus zabuze. Uriya mwarabu, Algeria na Tunisia nibo barabu baje muri iki gikombe cy'isi rwose babandirira cy'Afurika. Ntabwo Kubahana rero byari byiza. Ntabwo biriya bintu Nigeria byitwaza kugira ngo ibe We nyine nabyo bibaye byitwaza ikabikora, ntacyo byaba nyine, ubwo yaba ari strategy. Kugira adversaire arangaye. Ni nkaho ujya wumva ngo umuntu ngo arakina, ngo ariko ngo akina ngo adefana, kandi arakina agatsinda, agatwara ibikombe, ngo simukunda. Ninde wakubwiye ko abantu bose bakina bataka? We niba udakunda abataka, shaka abadefanda, shaka abataka, umureke nawe hari abamukunda, apfa kubatsinda. Okay. Reka twakire umupapa Benjamin Gicumbi. Umeze neza? Yego, meze neza. Namwe mumeze neza? Natwe turashima Imana. Amena. Nawe twizere kumeze neza. Nta kibazo. Wambaye neza. Urakoze. Njye ntabwo ndi bukubwire nk'uko Edizo yambwiye. Aba nanjye nakoze iyo bwabaga, ntiwirirwe ubimbwira, nabizi ko hari igihe nanjye nza bidashamaje. Neza ziraziriye kugira ngo ko umuntu akubwira uko ibintu biba biri. Mbese iyo nakubwiye ko wambaye neza, ubwo wumva nca niremve ngo wambaye nabi si uyu munsi. Nawe kandi niba wabivuze, wishaka kugira ibindi ugerekaho, wabivuze. Wishaka guhengamura intebe. Oya, ntabwo wishaka mpengamura. kubihengamura. Ni uko wagira ngo ikinyarwanda Cyangwa bavuze niba nticyumvikana. Niba ushaka kubyongeramo irindi sesereza naryo ubyongeremo rwose. Tinyuka ukabwira boss ngo hari igihe biba bidasha. Njyewe mba mbona ari DiCaprio da. Njye mba mbona ahora ari DiCaprio. Niko ahora rwose, turi kumwe. Ubwo mu kanya ahamagara Felicien akavuga ati: "Edizo, ntumwumve." Cyane rwose. Uraza kuvuga ngo urabona. Ndabikora pe mu isaha Buriya ntabwo wakwijijisha ukabigumana ku mutima. Naziri turi inshuti, ntabwo namubeshya. Atinyuke ngo hari igihe ngomba Oya, nabyo yabigize karasiko pe. Ariko icyiza asoje anabisobanura. Match yanze kurangira. Bamubaje ibyamunejeje, aravuga ati Cyakora rwose. Hari umuntu nabonye yapositinze akantu, ni Gicumbi wabivugaga, ati: "Yemwe bafana, ikipe zanyu ntizijya zikina, mujye muhamagarana mumenye ko abantu bose ari amahoro." Urumva, ati: "Mumenye ko abantu bose batashye," ati: "Kuko hari igihe umuntu umupira uzarangira mumubure." Agume yicaye hoze. Nimutamuhamagara ngo mumenye ko ari muzima. Ariko byo nibyo. Ediza bizanye aha. Ibyo nibyo. Nk'ubu ngubu muramutse mubaye abana beza, mwahamagara Amagaju mukabaza niba Amagaju yageze i Nyamagabe. Abaze. Rwose. Ubu yemeye gukinira amasaha gute koko? Magaju 8 ni byinshi. Ese nari nshaka no kukubaza ikintu cyakunejeje. Icyane muri ino weekend? Eh. Bo muri iyi weekend, umukino wa Real Madrid na FC Barcelone wari wagaragaramo football n'ibigize football. Kweli. Yego. Nibyo rwose. Igice cya mbere cyarangiye ndavuga ni nk'umuntu waguze abonnement kubera ko ashaka kureba iyi match, arayagaruje. Kweli. Impande zombi se? Cyane rwose, wari umukino mwiza wuzuye nyine ibigize umupira. Yari match nziza. Indi match urebye, jyewe ibyaba byabaye hano, wenda usibye ko Amagaju byo byakabije, kwihangana birananira, kuko si kenshi naherukaga iyi shampiyona yacu irimo ikipe yatsinda indi ibitego 8. Tegereza noneho urebe irakina n'iyikurikiyeho. Ubwo biheruka kuba ngo yari yabiriye yitwaga Zebra. Yari 13. Oya, ntabwo byageze 13. Yabikubiswe nande? 10, byari 8, yabikubiswe na APR. Burya byari Yasabwaga 8. kurusha Taraka ibitego ngo itware igikombe, Zebra irya 8. Reka turya ibitsina. Igihe yatwaye igikombe cya shampiyona irusha Taraka ibitego 2. Nigeze gutsinda na Marine 8 ra. Urumva? Aho 6. 6. Za 8 Rutsiro ni zariye byinshi. 5 ariko. None ikintu gishakeje ku Magaju ni uburyo yabiryaga buri minota 10. Magaju igira Ni ukuvuga ngo kugira ngo bitaba 9, iminota 10 ya nyuma Amagaju yihagazeho. Hoya, yazinyaga amatara eri irariva mu mukino. Oya sha, ibintu rwose ni ibyo. Ariko iyi match ya El Clasico yari match nziza. Izindi match ziba zagiye zibamo hagati na hagati nazo ntiziba ari mbi. Hatagira umufana wa Brighton utiyumva muri ibyo bintu, akavuga ati: "Ariko twe ko mutubanira, ni uko se turi Brighton?" Ni match ya Brighton na Man United yari nziza, nubwo ibyavuye muri uwo mukino atari byiza ku ruhande rumwe. Nayo yarabaye. Ariko na Brighton iba ifite abantu. Bahise. I Kigali siraba. Urumva? Ariko uri mu Ntagira umuntu utera agatoki hariya kuri Aba- live chat yacu atubwira ati: "Ndi umufana wa Brighton." Nabonye umutoza witwa Olivier Glasner avuga ati: "Habayemo kwibeshya kuri line-up, tuba twarazanye abatarengeje imyaka 21, nibo bashoboraga." Iriya kipe ngo itozwa na Wayne Rooney, niyo yabonye umwanya, iriya yasezereye defending champion. Ngo nibwo bwa mbere bibaye ngo mu bayita- mateka y'umupira. Yaherukaga kubikora yari Crystal Palace ikiri muri Non League, isezera waruvuze mu 1909. Niba Wenda bayita nayo byayigarutseho. Ikipe niba bayita mafiyeri, bayita Bayita Macclesfield. Mafiyeri. Macclesfield. Mafiyeri yihanije Palace rwose, iyikura mu irushanwa ariyo yatwaye igikombe giheruka. Ngo bayita gute? Ngo iriya kipe iyo Wayne Rooney yabonetse Bayita gute? Mafiyeri. Iriya kipe iyo Wayne Rooney yabonetse ikora imyitozo. Iyo Wayne Rooney ugiye kuri Man United, nta myitozo iba. Ariko uzi ko ejo nabonye bavuga Ni no league, nta league oya igira. Na ngo no league buriya kabisa. ngo utondetse urutonde rw'amakipe yose ari muri FA Cup, Iriya ni isuzuguritse. Oya, hagati ya Palace n'amafiyeri ya Benjamin harimo imyanya 117. Aze wabyorohereje uko. Iriya n'ibisi bya Huye biyiri imbere. Ufashe ariya ma ekipe Igisi cya Huye na ufashe ariya ma ekipe yose yo mu Bwongereza ukayatondekanya, Iriya ni ngo iri inyuma. Palace n'amafiyeri Ari imyanya angahe? 117. Ibara ryaraguye. Iyo nguyu akata ibiti. Ibara ryaraguye mu Bwongereza. Nabonye BBC yandika ivuga iti Sinzi igitego, akora akazi ko gutema ibiti musa. Uyu watsinze igitego cy'intsinzi ngo akata ibiti, ngo ashinzwe gutema ibiti. Nyine aba ngaba bano bakinnyi bitoza Bakinnyi babonye iyo umwanya. Wayne Rooney yabonetse niwe uyitoza, we ni wazi. Atariko Urumva nibyo, haba harimo utundi tuntu twinshi. Utundi tuntu nabonye, buriya ingeso ishira nyirayo yapfuye. Uwitwa Madueke aracyarwanira penaliti, yaranayihushije. Noni Madueke Yarayirwaniye. yavuye muri Chelsea, yigeze kurwana na nuze na Jackson. Palmer na Jackson. Na Jackson. Na Cole Palmer. Ejo yarayi ikosa rimukoreweho. Yahise ihagurukana gutya. Aba arayidahi se. Ubundi niba bazitera bose badahari, Madueke niwe utera penaliti mwa Arsenal? Yayitera gute, Jesus? Aba arayihushije. Merina hari. Urumva abayiteye hanze na bwa ntangaha, ingeso ishira nyirayo yapfuye. Abafana ba Brighton ati: "Benjamin, turahari." Iryo Ni jambo benshi barahari. Ati: "Wari waradupfukiranye." Ati: "Twakumvishe." Ati: "Brighton turahari, hejuru hejuru hejuru." Ariko ukagira imana. Oya, ntabwo babura. Umwe kwa kundi abana biga muri segonderi, umugabo umuhungu n'umukobwa bagira gute? Bijyanye no gufunga inguni. Ubu ngubu ahantu gufunga inguni byemewe ku isi ni habiri gusa, ni mu Bushinwa. Mu Bushinwa rero no mu Buyapani iyo bafunze inguni, abantu bavuga ati: "Bari ahantu batabacokoza, abantu bagiye gukora umwana," kuko abantu banze kuvuka. Abantu banze kubyara. Banze kubyara. Iyo babonye bafunze inguni cyangwa iyo ngo muri road ngo urashyiraho ifi nuza, sigaho sigaho, abantu ahubwo ntibona leta ziyishyura. Noneho bafunga inguni, bafunze inguni, barakubagana by'abana nyine biga muri segonderi. Umuntu uwo mukobwa aratwita, atwise umuhungu. Iwabo bari abakire, bagira gute? Kwa kundi ibibazo hano mu karere kacu hakunze kuba ibibazo by'intambara cyane. Intambara isa n'igitangiye gutera, ibibazo bitangiye gutuka iwabo w'umuhungu. Ko bari abakire, bo bahita bafata abana babo barabahungana, baragenda, bava mu gihugu. Wa mukobwa asigara. Wa mukobwa rero atinya kubwira iwabo yuko yasamye, kumva nawe iwabo ari abantu batifashije cyane, bya bindi by'ibyago. Ariko akaba yabibwiye mushuti we w'umukobwa babanaga. Arabyara bakirangiza segonderi, kuko byari nko mu mwaka wa gatandatu. Barabyara, babyaye, wa mudamu wa mukobwa apfa ari kubyara. Yajyanye nande? Na wa mushuti we mugenzi we. Wa mushuti we mugenzi we nawe afashe umwana aramutahana, aragenda. Abantu iwabo mu rugo bagatera iwabo ati aza no kwimariye, yimariye n'umugabo uko bahura n'umugabo, baramubwira ati: "Ngira umwana." Umugabo ati: "Rero umukobwa nagukunze, nagukundira n'umwana." Abana gutya, yinjiye mu rugo rw'umugabo afite umwana w'imyaka 2, abana n'uwo mugabo, barabyara, babyara abandi bana babo, barabyara, barakuza. Umwana ariga ariga amashuri abanza, ageze segonderi, kaminuza, ariga byose byose, agera n'amahirwe, umwana w'umuhanga cyane, ajya no muri za Amerika, ariga, araminuza i Burayi. Rero muri Amerika, za iyo ngo za Burayi, sinzi niba ari muri Amerika cyangwa mu kindi gihugu, azacakirane n'umuntu amuterete, bagira ibintu by'ubukwe n'iki n'iki, batangira ibiki n'iki, aze kubwira nyina. Aze kubwira nyina, aje kumbwira ati: "Mama, nabonye fiancé niki niki niki." Ukumva fiancé ninde? Fiancé ni musaza we. Uretse gato. Kuvuka kwa wa Utaragera kure, mbere y'ubukwe hari habaye iki? Mbere y'ubukwe gute? Ntabwo bakoze ubukwe. Ibyo guhonja. By'amafiancé we, ntabwo bahonje, ari umwana w'umutima. Nyina yarambwira ati: "Uramenye." Nyina yarambwira ati: "Mwana wanjye, uzirinde." Twabyizera. Tuzirinde. Araza abwira nyina. Nyina rero aramubaza ati: "Se uyu mwana ni uwo kwande? Uyu mufiancé we ni uwo kwande?" Aramubwira ise ngo yitwa gutya, baba hariya. Arebye ati: "Se yitwa gutya, uzampuze na se." Abakecuru bagira arakurikirana. Agera sixième sens. Arakurikirana, asanga ko yamubwiye amazina y'umuhungu, yumva mu iryo zina ararizi kuvuga ngo kwa ngo ababyaye babyara abana bakita amazina yabo. Aravuga ati: "Se uyu mwana yitwa nde?" Aramubwira ati: "N'abahete ni abino," ariko nuko bagiye kera. Arakurikirana, aza gusa amenya ko ari musaza we. Umukecuru aramubwira ati: "Umwana wanjye rero, sinshaka kubuza ubukwe, ariko buretse kurongorwa hari ibintu byinshi nshaka, hari ibintu byanjye nshaka ko ubanza kumfasha kugira ngo urongorwe." Umukecuru ati: "Mwana wanjye, dukeneye kuzajya guhura n'umuryango w'iwabo umugabo wawe." Baragiye, bajya mu bihugu bya kure iyo ngiyo. Bagezeyo ntawe wibuka undi, baraganiriye n'iki n'iki. Arangije ahamagara wa musaza ati, ariko mbere ko bigira yabonye imico, ahita abwira umugabo, aramubwira ati: "Mugabo wanjye, wa mwana wacu, wa mukobwa wanjye wansanganye si uwanjye." Nabwo yabimubwiye icyo gihe, umugabo wamushatse yabimubwiye icyo gihe: "Uriya mwana si uwanjye, ni uw'umushuti wanjye twiganye, apfa ari kumubyara, mfata inshingano zo kumurera." Umugabo ati: "Ujye si umwana wawe?" Ati: "Si umwana, si uwanjye nabyaye." Wa mugore we, ntusanzwe twareze umwana atari uwawe, urambwiye ko ari uwawe? Ati: "Yego, ariko uriya mwana ni uwanjye, icyo ntakoze ni ukumugira ku kise ko ni uwanjye." Ati: "Ahubwo ikibazo nagize ni iki n'iki n'iki." Aramusobanurira. Umugabo yaramaze kubona ibiceri, ngo bibyunze, bajya gushaka ya miryango hanze. Bagezeyo abwira umugabo ati: "Genda uganirize uriya mugabo, niba ngombwa nanjye ndaza musobanurire." Abagabo babiri baraganira, ati: "Rero buriya umukobwa wanyu, umukobwa wacu yahuye n'umuhungu wanyu," ati: "ariko dufite n'ikibazo." Wa mugabo: "Kihe?" "Dufite ikibazo cy'amasano." Cy'amasano? Amasano gute? Ati: "Rero," ati, "byaba byiza uganira na madamu wanjye." Akagusobanurira. Gusobanurira. Umugore araza avuga ati: "Rero ntiwanyibuka?" "Ndabyibuka." Ati: "Ni kera." Ati: "Ni kera cyane muhemye kuko byambwira ngo byari muri za 91." Ati: "Ni kera." Ati: "Umugore, umukobwa witwa gutya na gutya, uramwibuka?" Umugabo ati: Wowe se? Ati: "Ese yaba ari wowe?" Undi atoya ati: "Burya yitabye Imana ari kubyara." Ati: "Kandi uriya mwana ni uwawe." Ntabwo bikunda. Ibyo mwakoze ku ishuri byatumye atwita, uriya mwana ureba ni uwawe, amubyara yapfuye amubyara, ninjye wamureze. Umugabo ati: "Ntibikunda." Umugabo yikubise hasi. Barapfa. Ibibazo biravutse, bati Oya, yagiye muri koma. Biranga, umugabo yananirwa kubyakira. Urabona abantu babaye ibirayi cyane, bazi bari abasirimutse, barabaye abanyamahanga nyine. Ntumbwiye ko yavugaga ngo: "No merde." Ati: "Reka tujye gukoresha bya bizami." Ako bro, ntabwo umuntu akimyoje mu Gifaransa pe. Rero kumva Bino bintu nanone- rero bahita bajya kwipimisha rwose, asanga umwana 100. Noneho uriya ngo noneho za DNA ngo rukunze ngo 99.90 n'ibingahe, ngo byabaye 100% noneho. Ntabwo bijya bibaho. Kabaye 100. Muri iyo nkuru icyo ubeshye ni icyo, muri iyo nkuru icyo ubeshye ni icyo. Ibyo ngibyo ni ibyahano byaranga ubifite 100%. Wari uhari se? Fuad yatangiye ashaka kuba umukire. Wari ahari se? Atesite nk'umuntu wa Kanyonyomba mu Gatsata, nzi kabisa abaye Ruberi neza. Inkuru yariyo Kabisa. pe. Inkuru Ariko yariyo. urangije na Ariko Roberi. Nta n'ubwo ihino ahantu ugeze kuri DNA. Sawa, nkubona wicaye mu Gatsata ku ikara. Ibyuma byanyu nibyo bituma 99. Yicaranye na ba kaminuza mu Gatsata rwose. Wigize kaminuza. Sawa, muni mumpakanye ko mwari Uribuka inkuru ubwo mwari zacu? muhari, ubwo mwari muhari none ndayirangiza no mwanciye mu ijambo, ubwo mwari muhari none. Ubukwe byagenze gute? Ntabwo bwabaye. Kizakwereka. Ntabwo bwabaye, ahubwo umukobwa icyo yahise akora, bamaze kubimenya, yahise abwiza umusaza w'ukuri, ariko ahita abwira se ati: "Ndishimye ko nanakubonye, bitumye ntakora amakosa, ariko iwacu ni hariya." None izo nkuru zabaye kera cyane vuba? Izo nkuru zabaye nko muri bibiri na Oya Fuad, muri 91 ni kwa Oya, no, ndavuga izo by'ubukwe. By'ubukwe, oh, abana ni nk'aba bakoze Ibyo- Ikintu buriya nshima Imana 2021. ko wenda zabaye perezidansi zaraje. Kubera iki? Urumva wowe zidateye ubwoba? Abana barakubagana, ariko ni ibisanzwe. Abana barakubagana, wasanga umuntu yaragize atya mushiki we. Noneho ukoresha prudence. Eh? Ushatse Cyangwa kuvuga None ko se ubwo ukoresha prudence? niba warakoranye na mushiki wawe, umwana akoresha Sinakora agakingirizo, ubwo ntacyo wakoze? Ubwo nta bara wakoze. Nimba nabikoze kwa Gusa isano, bro, umusaza wawe, my guy. Isano ni ikintu buriya rero none ngo ikintu ni ukubimenya, buriya ngo ikintu ni ukubimenya. No, umusaza wawe muto, urumva icyo kintu? Ubimenya ntabwo Umusaza wawe wabyibabarira. muto, kuko urumva niwe babyaye nyuma. Yego, Umutipe musaza we muto kabisa. Mungu yaravutse nkazamera.